我是一名咖啡烘焙师，我的工作是将运来的咖啡生豆根据它们本身的特性烘焙出最佳的口感。为了更好地了解咖啡，我们会经常走访一些咖啡豆的原产地。刚到卢旺达的时候，当地人的热情会让你感觉这是一个充满快乐的国度。去到他们的咖啡合作社，你会发现妇女们几乎顶起了一整片天。她们彼此间的感情像是超越了工作，有的甚至情同姐妹。如果没人告诉你这个国家曾经发生过什么，你或许永远无法想象他们之前到底经历了什么。ari kuwa gatandatu nibwo baje kudusenga barampagurutsa barankubita uniforme cotton ihinduka amaraso ye ndiruka mama abarumuna banjye uko ari babiri baramufashe kuko mama bamaze kumukubita ubuhiri bwo mu mutwe mu gihe cya Jenoside ubwo umugabo wanjye ese yakoraga muri utu duce tw'inaha aza kujya mu bintu byo gusahura hari undi muntu twari duturanye ati rero ibyo bintu urinjiramo bizagira ingaruka ubwo nanjye mbese mfata igitekerezo kuvuga ngo reka ngendere ku muturanyi wacu mva ko umugabo ni umutware w'urugo yarimukiye kumva ko niba yarahemutse mu rugo natwe urugo twabigezemo ingaruka iyo ndi kugenda muri iyo nzira nibuka muri iki gishanga ko haguye mama wanjye na barumuna banjye rahiga undi muntu basa kandi ubona bava amaraso ibyo bintu byanteraga ikibazo这个国家失去了大部分的男人，有些被杀害，有些则被送进了战犯监狱，而剩下来的妇女们，彼此间的家庭可能曾经有过杀亲之仇，但为了重建家园，她们跨出了勇敢的一步。因为这个时代还是有很多困难的，有钱的。abadamu rero natwe tuza gufata ingamba zo kugira ngo twifatanye n'abo bagabo mu gukurikirana igihingwa cya kawa. Hingakawa ni ishyirahamwe ryaje rihuza abagore biciwe n'abagore mbese b'abagabo biciye bagenzi babo. Ubwo rero muri uko gutekereza gushyiraho koperative ya Hingakawa kirekire ntawe ukishisha undi twamaze no kujya mu mahugurwa bakajya batwigisha mbese ibintu ibyo bigenda bicika ngo nta kibazo rwose ntawe ukishisha undi numva yuko ntabwo bageze badushyira ku ngufu ubundi ngo twemere nasanze yuko n'ubundi ndakomeza kurakara umutima wanjye niwo ndababaza gerageza kubyirengagiza cye bituma mpumeka mva ndatuje nta kibazo.作为一名咖啡烘焙师，我一直相信咖啡是有某种力量的。但坦白讲，我没有预想到在卢旺达，咖啡的力量可以如此之大。它让这些妇女放下隔阂，聚集在一起，为了更好的生活而努力着。虽然我们肤色不同，语言也不通，但他们面对生活的态度一直在激励着我。关于原谅，关于信任，关于希望。不同的咖啡也有不同的性情，这跟他们生长的环境和种植他们的人有关。每当我接触到来自卢旺达的咖啡豆时，
仿佛也有着某种使命感，想要把他们的那股力量继续传递下去。如果你有机会喝到这款卢旺达的甄选咖啡，希望你能想起背后那些温柔而强大的笑脸，希望你也能将这个故事延续下去。